Aba ni bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Giporoso ya kabiri mu kagari ka Kabeza mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Barimo kurira yo kwarika ndetse banatabaza inzego zitandukanye ngo zibe zabasha kubatabara ku kibazo cy'umutekano muke bakomeje guterwa n'abakobwa bicuruzwa bazwi ku izina ry'indaya. Kuri ubu bahawe akazina k'indangamirwa ngo batega abagabo ku manywa y'ihangu ndetse n'ijoro ryose barembuza abasore. Ubwo twageraga muri aka gace kugira ngo turebe ibivugwa n'abaturage nimba ari ukuri, twasanze bamwe mu bakobwa basa nkaho bibagiwe kwambara ariko barimo kuturembuza ngo baze tube twabasha kumvikana ibiciro byo kuba twaryamana nabo. Ni ibintu abaturage bavuga ko bimaze kuba umuco ku buryo ababyeyi baharerera bifasha ku munwa bakavuga ko ngo ibingi barakumira ngo kubera yuko udashobora kuharerera umwana abe yabasha gukurana indangagaciro z'umuco nyarwanda. Abari bafite amazu yakodeshwaga nk'uko bimenyerewe ko buri kwezi inzu ikodeshwa ikishyurwa amafaranga runaka, ngo kuri ubu bamaze gusezerera abapangayi. Aho inzu yagiraga ibyumba bitanu kuri ubu usanga irimo ibyumba birenga 20, akumba kamwe ngo kakagenda kishyura amafaranga 3000 buri munsi bitewe n'amagabo umuri mukobwa yinjije. Nibyo abaturage baheraho basaba ko ubuyobozi bwa kagombye kumanuka bukareba kino kibazo, dore ko banavuga ko umukuru w'umudugudu witwa Rubayita Emmanuel ari umwe mu bafite amazu yakodeshwaga ngo ariko kuri ubu ngubu yahinduye amarogi. Icyumba cyishyura 3000 buri munsi bitewe n'abakobwa acumbikiye bakora uyu mwuga ugayitse wo kwicuruza. Ni ukuri indaya ziratubangamiye cyane. Ahantu dutuye ni mu miturire, ariko abantu bahinduye amazu y'ubucuruzi butazwi kandi nyine bw'izo ndaya. Ni ukuvuga ngo niba umuntu afite inzu wenda y'ibyumba bitanu, muri ibyo byumba bitanu nabonamo icyumba kinini azagicamo ibyumba bibiri, usange mu nzu harimo nk'indaya 10. Izo ndaya 10 zishyura 3 ku munsi, urumva ni 300,000. Abantu bose nyine bayobotse ubwo bucuruzi. Biratubangamiye cyane, rero bibangamiye imirerere y'abana bacu, bibangamiye twebwe cyane cyane nk'abana b'abasore. Iyo uciyeho mu muhanda bahagaze barakubwira ati ngo inunsure ndibana, iyo wanze baragutuka. Ugasanga rero nta muntu ushobora kugusura, amagambo y'urukozasoni, ibikorwa bibi, ibintu byose byateraniye hariya, banyweye basinze buri munsi, ntago nta burere buhari, mbese muri make turabangamiye. Noneho nimugoroba rero niba nk'indaya yabonye umugabo yagize ibyaha akabura amafaranga, baramwadukira bakamukubita bakamwambura n'imyenda, ibintu bikomeye. Noneho ikindi kiriho, hari igihe umuntu ashaka gucika iyo ndaya bakarara barwana mpaka kwiba. Rero noneho ni iyindi ntera ikomeye, ntago ashobora kukubona mu mafaranga ngo yamucikane. Uko waba umeze kose ntushobora kuyamucikana. Ni izo nduru za nijoro tukarara tudasinzira dutashye tunaniwe, bakarara baboroga bagagira mu gitondo bakiryamira, twe tukongera tukajya guhangayika mu kazi. Noneho ikindi gikomeye rero ni uko bajya baterana n'ibyuma, bagatera bakarwana, ntibatinya guterana ibyuma, urumva. Ikindi gikomeye, nta muntu ushobora gukontorora umutekano w'abariya abantu, kuko ntabwo tumenya abantu binjiyemo, kuko ntibagera aho babandika, nta nubwo tumenya abantu, mbese kuvuga ngo ni nko kwinjira no gusohoka. Ni umuntu yaza akahamara ukwezi, ntabwo wabimenya. Niyo yaba ari umwanzi winjiye ntabwo ushobora kubimenya. Ubuyobozi burabizi rwose, ikibazo burakizi cyane cyane kuko kimaze igihe, gusa sibyo ko muri kino gihe cyafashe indi ntera, ariko barabizi cyane. Ni ishusho mbi cyane, kuko bajya bavuga ko ahantu umuntu akuriye umuntu afata imico yawe. Ubona rero ari ikibazo gikomeye, nk'uko dufite abana b'abangavu babona hari abandi bakobwa bashobora kubona ibyo bintu bicaye aho ngaho bameze neza, bambaye iyo myenda myiza, umubonye umwenda yambaye neza yagize gute, ntumenya ko ibintu ari gukora ari bibi. Abana rero babyiruka bageze no mu marera mabi, ntabwo bashobora kwihangana, ashobora kugenda imyaka ikamushuka nawe akabagiye muri ibyo bintu. Ntabwo byoroshye kuharerera. Ikindi rega nta n'umuntu wagusura, ni ukuri nta muntu wagusura, kuko nk'ubu twebwe iyo twicaye ayo magambo baba bari kuvuga nawe uhaciye, ariko nawe uri buze kubibona, nuhaca ugahagarara baragutereta. Icyifuzo dufite rero, twe twifuza ko amazu yagenewe guturwamo yakorerwamo icyo yagenewe, noneho ubwo buraya nabwo bukajya mu mazu azwi asora, abinjiye bakamenyekana, basohotse bakamenyekana, mbese
akaba ari ibintu bisobanutse bakava hagati mu bantu aho batuye kwerekana iyo mico kuko bajya barwana bagafutana n'amacupa urumva mu byukuri ntabwo ari ibintu byiza none se urareba ngira ngo hari niyo umuntu aba atabivuze abantu hari abantu n'abantu babi nta mutima wa kimuntu bagira ni ukuvuga ngo ntiyatinya kugukubita icupa ntiyatinya kugutera icyo cyuma ntiyatinya kugusebya uri kumwe n'abantu urumva icyo rero kandi na banyira kubicuruza nabo ni abantu batumva byibuze twebwe ababyeyi ntabwo bari kumva akababaro dufite bo bareba ku nyungu zabo ntibareba akababaro twebwe dufite turerera hariya nicyo kibazo rero gituma tuvuga tuti bigende gutyo banyira amazu kuko niba umuntu asavuye mu nzu akayikodesha umuntu akamubeshya ngo agiye kuyituramo ariko nyuma akumva ngo yashyizemo ibyo bintu noneho nyir'inzu se akwirukanye urumva ubwo bucuruza wabo kibukoze ariko baravuga ngo ntabwo twari tubizi urumva noneho ikindi aba bantu bakodesha ku munsi ariko babaha amasezerano y'ukwezi noneho rero bavuga ngo niba abantu basezerana bafite amasezerano y'ukwezi mu nzu wajya kubareba ugasanga afite amasezerano y'ukwezi kandi bishyura ku munsi baba barabigambanye n'abo bantu bakoresha akavuga ati twe ntabwo twashobora kwishyura ku kwezi ariko ku munsi tuzajya twishyura ubuyobozi nibuza butazasanga udafite amasezerano bakakwandikira amasezerano yo ku kwezi kandi wishyura ku munsi icyo dusaba ubuyobozi rwose nta kindi nibatwimurire bariya abantu babavane hariya bagiye aho ibyo bikorwa byagenewe gukorerwa niba hahari batureke n'ukuri duture dutunge dutunganirwe kuko buri munyarwanda wese agomba kugira amahoro ahari nubwo batwishyiramo ngo turashaka ngo kubirukana ntabwo hariya ariho hantu honyine rwose nibatubabarire bavemo niba baza aho muri korodoro aho ibikorwa by'ubucuruzi biri aho bazajya bacururiza ntabwo rwose bitureba icyo dushaka ni uko bava mu ngo mu miturire yacu bakaza aha ngaha icyifuzo gitumye mbisaba ni abantu unyuraho yabonye ko wamutangiye amakuru yakubonye aragutuka ati wantangiye amakuru ushaka kutwirukanisha bakakubwira amagambo yose bishakiye nk'uko umugenzi wanjye yabivuze ikintu cyo kuvuga ngo bagira umutimanama ntawe bagira kuko kuvuga ngo njyewe niba nabatangiye amakuru nimba nyuraho barantuka batinya kumbwira amagambo mabi basanze ndi kumwe n'abandi bantu ntabwo babitinya kubimbwira ushobora no kunyura aho yanasinze akaba yanakukubita n'ivide cyangwa akakumenaho inzoga abantu benshi bavuye mu mazu yabo bayaha indaya bayaha abandi bantu barayakodesha umuntu agakodesha nk'ibipangu bine cyangwa bitanu akabishyiramo indaya akagenda agafata icyumba kimwe agacamo tiripuregisi abagabo bakajya basambaniramo ari babiri mu kumba kamwe kaciyemo tiripuregisi umwe ari hano undi ari hariya ibyo bintu rero byaratuyobeye kuko dufitemo n'abayobozi babikora nk'umudugudu umutwara sibo ugasanga nibo babishyikiye ntabwo bishobora gucika kubera ko abo bantu baba babifite nabo ubwabo bafite amazu bakodesha bashyizemo izo ndaya yitwa Rubayite Emmanuel ni umuyobozi w'umudugudu nawe afite igipangu nawe akodesha nyine agashyiramo izo ndaya kuva kera nawe nyine nawe zimwishyura bitatu akumba kaciwemo amatiripuregisi ugiyemo wese akishyura bitatu ku munsi icyifuzo cyacu ni uko aba bantu baduteza umutekano muke aba bantu bigize ibiharumba batera abana bacu uburere buke bareba ahandi bake bakajya bajya gukora uburaya bwabo mu giporoso hagati bakava hagati mu baturage kuko muri mu by'ukuri bari hagati mu baturage bakoze amaroge atemewe ku buryo ayo maroge ntasora ariko iyi niyo yinjiza benshi kurusha amaroge ari hariya hazwi niba bajyane mu giporoso bajye mu maroge ariko batuvire hagati mu baturage nicyo dusaba twebwe tubangamiwe n'imiturire turimo twebwe ubundi mbere muri make twamaze igihe twageze muri bibiri nibwo twaje muri uyu mudugudu ariko hari ahantu heza dutuje dufite amahoro ariko ubu twabuze amahoro kubera abantu duturanye nabo duturanye n'abantu bitwa indaya abantu bagiye bareka amazu kuyakodesha abantu bafite akamaro nk'abagabo n'abagore cyangwa se abasore bakiyubaka ubwo bazanamo indaya bakurikiye inyungu zabo ni amafaranga babakuramo basa nk'abacuruza mbere muri make ariko twebwe abatuye twabuze amahoro kandi twabuze aho tujya nta n'amafaranga dufite ngo tuhagurishe twimuke ntidusinzira
nukura na basa kuza na chuoani kanzu mugisange nukutuki wakubera nyine indaya yaho ziri zinjiza abagabo bose zibonye ntago zinjiza zitoranyije ahubwo nubu yaje umujura yaza ibyo rero iyo mbogamizi turayifite cyane twaretakambye twaravuze ariko twabuze abantu badufasha kugira ngo iki kibazo cyacu gikemuke ko ni kibazo naho afite amaza kodeshwa nta gikodeshwa hariho nk'abantu badashaka gukodesha indaya ntago babona bakiriye nta muntu wafata amafaranga ye ngo aze gukodesha muri Sodomu be hano habaye Sodomu neza nta buzima dufite na gake nkamwe n'ukuri mwadukora ubuvugizi byari byadufasha cyane kugira ngo dutabarwe mu dutabare ko turi mu kibazo gikomeye cyane kitubangamiye nta muntu urererwa ha ngo azagira umwana urerera hano ni ba bantu birirwa bavuga ibintu by'ibishego ni ba bantu binjiza abagabo abana barora ni ba bantu bavuga ibintu bibi birimo gutukana birimo kuvuga ibintu bitavugwa mbe nange ubwanye ntacisha mu kanwa kanje ariko ibyo byose ni bo banwe urumogi nkatwa hantu yenjya aho ndeba baba banwe urumogi nayo nkasinda urumva rero ko abana bato banagakeneyeho hari abagenda bononeka kubera nyine ibyo barora nabo bagakomereza aho rugendo bakanywa bakabona ko kunywa inzoga ari byiza ku nkurwo rumogi ari rwiza kubera ko baturanye n'iki n'abantu babikora abo nabo turabafite kandi bagiye bararangiye nabo izo nizo ngaruka dufite kubana kindi cyakabi mwana ntiyatinya ubwa maraya kandi abubona ari ibintu bikorwa ku manywa y'ihangu ibyo nazo n'ingaruka dufite izindi ngaruka dufite zikomeye cyane igicuku cyabo aba mubanga twari muri guma mu rugo ntago bo bajya baguma mu rugo bamazwe na sida kuko bose ntago babagurisha cyangwa ube muzima urumva na sida nahiryamye buri kibi cyose ntaho kiryamye niho ubujura ntago namba n'icyo nkubwira uretse ko wazaza ari kumugoroba nawe ukirebera cyangwa saa kumi n'imwe za mu gitondo maze ukirebera ubuzima buba hano mbega asa nka tutari mu Rwanda ntabwo turi mu Rwanda u Rwanda nk'uko turuzi rufite ubuyobozi bwiza rufite amategeko rufite gahunda ntabwo ibintu byaba mu gihugu cy'u Rwanda ngo babyemere ariko twahiwe impamvu ibintu leta itabizi niyo mpamvu twibaza n'iki kibitera nk'abantuye hano muri Kanombe umurenge wa Kanombe akagari ni Kabeza umudugudu n'igiporoso ya kabiri dufite ikibazo cy'indaya ziza zigakodesha amazu zikayagira amarugi akaba ari amazu atuye mu ngo zikaba zibangamira abaturage batuyemo aho ngaho ndetse na ba nyiramazu ku buryo kubona inzu kuba yabasha kubona umuntu uyikodesha bigoranye ndetse no kuba umuntu yaharerera umwana we akahakurira aba ari ikibazo gikomeye ku buryo ubu ngubu ba nyiramazu batangiye kuyimukamo bakajya gukodesha ahandi bayasize ikibazo dufite gikomeye cyane ni icyo ariko hakaba hari n'ibindi bigiye bitandukanye n'abantu babuza abantu umutekano mu gihe cyo kuryama zirashwana n'abagabo ugasanga byaserere byabaye ibibazo cyane ugasanga abaturanyi babyutse wenda iyo business ukuntu bayikora usanga umuntu afite nk'inzu akayigabanyamo ibyumba none akagenda ayikodesha none zikamwishyura ku munsi kwishyura ku munsi urumva niba inzu ikodesha ibihumbi nka 50 ni kwishyura ibihumbi bitatu cyangwa ibihumbi bibiri ku munsi bishobora guhana n'amafaranga nk'ibihumbi nka 90 ugasanga ba nyiramazu naho bungukiye ariko abantu bahatuye ziyabangamye cyane ugasanga ninjoro ku muhanda usanga ziteze ku buryo nk'umuntu iyo yitahira usanga ziri kumubwira nabi cyane nk'iyo zivugishije se kuki muri aha ngaha ategenda ugasanga ziramututse bibaye ibindi bindi ku buryo bibaho ibibazo bagaserera cyane nigerageje kubabwira ngo bagende ntibashobora kubyumva iyo habayeho inama zo kubirukana ntago bipfa kworoha kuko ushobora gusanga wenda zifite wenda icyo zishingikirijeho umuntu atabasha kumenya ariko iyo uganire bamwe na bamwe bakubwira yuko batagenda ugasanga hashobora kuba hari abantu bo mu buyobozi runaka wenda bw'umudugudu cyangwa se n'ubundi kuko nibo babyivugira ko ntabwo bakubwira ngo nyirizina ni uyu n'uyu ariko barabivuga ukabyumva nk'umuntu wumva ko hari umuntu ushobora kuba wenda yanabashyigikira bituma batagenda
ndumva ubuyobozi burabizi haba ubw'akagari haba n'ubw'umurenge n'ubw'umudugudu kuko buraza cyane abaturage barajya ku kagari kuvuga ko babangamiwe n'abantu barabasakuriza ubuyobozi burabizi muri make ayo mazu atuye mu ngo hagati mu bantu ubusanga rero unagiye nawe ubwawe wabyibonera ayo mazu yari atuyemo abantu ugasanga atuyemo umuryango atuyemo umusore yibana atuyemo undi muntu runaka ariko kubera zigenda zisatira indaya ziza abantu bayavamo ku buryo na nyiri inzu adapfa kubona undi muntu waza kuyimukodesha ngo ayibemo ahubwo izo ndaya akaba arizo ziyibamo agahita yifata ubwo nawe akabona niyo business iri kuza kugira ngo inzu ye baramusoresha aho kugira ngo asore idakora nawe agahita ashyiramo iyo business akayigabanyamo utwumba kugira ngo abone abayinjiramo ari benshi yinjize amafaranga menshi kuruta n'ayo yinjizaga n'abandi rero babona byakozwe nabo bakavuga ati natwe reka tubikore ngo umubyeyi uharerera umwana akurabona imico y'ukuntu izo ndaya zibayeho ukuntu zambara nawe bikazarangira yambaye ikindi ni ukuvuza abantu umutekano wo kuryama ikindi turi mu bihe bya covid urumva ni umuntu wakira abantu benshi batandukanye umuntu ashobora kwakira abantu bagiye bavaho hirya no hino batandukanye nta wipimishije urimo ndetse nta n'umwe uzi ubuzima bwe ukuntu umuntu ahagaze ugasanga rero uburwayi bwa corona bwabasha kwiyongera kuko abantu babinjira ari uruza n'abantu binjira basohoka nta wipimishije urimo bo icyifuzo twebwe dufite ni uko abo bantu babashwa kuvanwa mu mazu bakajya mu mazu yabigenewe bakava mu ngo zitema abantu niba muri giporoso ya kabiri hari ari icyo kibazo gihari hari hatuye abantu bakajya muri giporoso ya mbere ahantu hari amazu yabigenewe cyangwa ahandi hantu hagiye hatandukanye kuko hari amazu yitwa ngo ni amaroji akaba ariyo bajyamo niba ino business wenda y'uburaya yemewe nabyo ntabwo tubizi ubwo habasha kubaho gusobanukirwa niba iyo business yemewe ese irasora niba isora ubwo baba bafite uburenganzira bwo gutura aho bashaka no gukora aho bashaka ariko ingaruka dufite ziratubangamiye pe kuko urumva umwana kuhakurira ni ikibazo abandi ntago umwana abandi ni ukubura umutekano wo kuryama nka nijoro biduteye ipfunwe rikomeye cyane no kubwuza umuntu yakubwira tutahe ntaha muri korodoro cyangwa se ntaha mu giporoso ubivuga ufite ipfunwe ariko kuko nta kundi wabigenza ukabivuga kuba umuntu yaza no kugusura ngo arebe anyura aho hantu ni ikindi kibazo hari n'igihe ushaka kubwira ati tujye ukamujyana nk'ahandi hantu mukajya kwicara mugasangira mukanaganira ariko kumuzana mu rugo iwanyu ni ikibazo mu gushaka kumenya imiterere y'iki kibazo tuganira n'izi ndaya nazo zatwemereye ko ibiciro rwose ngo biteye muri ubu buryo abaturage basaba ko iki kibazo kitaramutse gihagurukiwe twaba tumaze kumera nk'isodoma n'igomora ngo bitaba ibyo umuco nyarwanda ukazimira burundu nta muntu wafata amafaranga ye ngo aze gukodesha muri sodoma mbe hano habaye sodoma neza nta buzima dufite na gake turacyagerageza kuvugana n'inzego zirebwa n'iki kibazo yaba ubuyobozi bw'umurenge akarere ka Kicukiro ndetse n'abafite umuco mu nshingano ku cyo bagiye gukora ku bijyanye n'uburaya bukomeje kugenda bufukaza umurindi mu mujyi wa Kigali no mu nkengero zaho ubwo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha ni inkuru ya Kamanzi Semigabo Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.